Karame. Alo. Wizi. Mwiriwe. Ko twakubuze sha. Sha wambuze naryamiriye. None. Parido pe. Eh? Parido naryamiriye. Uracaryamye na n'ubu? Oya, mbyutse mu kanya. Bagushatse mu kazi koko? Nanshatse mu kazi murambura mumbabarire. Nanshatse mu kazi murambura mumbabarire. Ntabwo nzongera. Mumeze mute mwebwe? Mwakagiyemo? Umwe nanditse ko arimo ahubwo. N'ubu si? N'ubu. Ayiwe. Nawe twabuze wenyine. Muri hehe se? Turi ku murenge. Ayiwe. Mwihangane. None kumwe nande wowe? Njye nyine nari ndi mu rugo. N'abandi bose? Bose twese turi mu rugo. Naryamiriye sha. Naryamiriye. Wakuyemo esheke? Sheke wanteye yose nayikuyeho. Sheke wanteye yose nayivanyeho. Urangije ngewe yayinsigiye. Mbabarire namwe nzayikuramo. Ntakinkoze. Rwose pe. Wakinkoze. Ndabyemera kandi nzi neza ko nzica amande. Kandi twari twavuganye turabinoza. Urangije urankwepa ubwo se yumbwira koko. Ntabwo byankundiye. Ubwo yumbwira ko gukambwira uti. Ntabwo byankundiye ni ukuri mumbabarire. Urumva koko? Nakoze amakosa. Urumva akantu uba unkoreye? Cye mbabarira nzica amande. Nzica amande ryari? Nzica amande muri iki cyumweru. Uzanshakire umwanya nica amande. Ushaka ukawanga? Ukawanga? Oya ntabwo nzawanga pe, maze kukubabaza kenshi. Ejo? Ejo ku cyumweru? Sha sheri hoya. Sha wambabariye. Ejo? Hoya shu, hoya rwose. Ejo. Ejo nyine tubone umwanya uhagije. Oya sheri ko. Nyamara byaje. Nyamara uzi ko byashoboka. Ejo ntibyakubise ntabwo. Ngo. Sibyo? Byashoboka buriya. Kandi banabona umwanya mwiza cyane. Tugafata nk'amasaha nk'igice cy'umunsi kimwe. Byashoboka rwose. Sheri navuga ko ngiye. Ukuri ushobora kuvuga uti nk'ubu se nk'ubu koko hageze nka dosiye tuguhamagarira mu kazi ikomeye kuri rwa gatanu cyangwa ku cyumweru. Ntiwaza ko bijya bibaho? Naza. None se ubwo ngubwo nk'umuyobozi nguhamagaye muri dosiye ikomeye ejo. Kuko ntiwaza. Sheri wambabariye tukazabikora mu minsi y'akazi. Umva sheri. Karame. Rwose umfashije. Umfashije. Wanyumva kuko ufite ikibazo kiremereye kandi ni wowe uri bugikemure. Ayiwe. Sheri umfashije wanyumva nk'inshuti. Inshuti ndabyumva. Ufashije uwanyu. Dore ikibazo gihari wenda ko wenda nakubwira impamvu ukagira. Sheri wambabariye ko ejo dufite abashyitsi. Yaba yarangiye. Ukaza nka saa moya za mu gitondo tugahurira nka Nyabugogo. Ibyo. Tugahurira nka Nyabugogo nkakubwira ndetse haruguru gatoya za Kanyinya ahantu. Yego. Tukajyayo saa mbiri twaba tuhageze saa tatu saa yine saa tanu tugataha. Kandi twumva aya masaha atatu twaba se. Sheri wambabariye. Sheri wambabariye kuko ikindi gihe cyose. Halo? Halo. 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 Karame. Kuko ndi kukubwira ngo utegeze kuko ikindi gihe cyose n'ubundi tuzabipana kandi nicyo. Yego. Nyamara ubipanze rwose pe ukabishyira muri gahunda. Ukabitegura ukasaba uruhushya kare bakuje gukora yakunda pe. Ejo mfite abashyitsi ni ukuri mbabarira. Ni ukuri bazaza tutatandukanye. Reka nkubwire. So nkunda. Wakihangana. So nkunda. Mbabarire ukamfasha ko bikomeye. Birakomeye. Birakomeye cyane ni ukuri. Wambabariye ku wa mbere kuko aribwo nanjye naba mfite umutekano. Reba ku wa mbere. Ikigoroba tuzakora iki ncumbwira. Après midi. Mba ku wa mbere ntuzi. Mujya ku karere mu gitondo nanjye nzabyuka nkorera abantu kuko mba mfite benshi après midi. Ushobora kutazajya ku karere mu gitondo si? Chérie. Karame. Ndagukunda ni ukuri hangane. Reba nawe iminsi ishize. Ayiwe. Ndebera nawe. Nawe ndebera. Yego. Wamfashije nk'ibyo. Ejo nta stress nta bindi bintu twirukansa. Sibyo? Ariko tubipanze kwa mbere après midi byakunze. Chérie wambabariye kuko nanjye byaba bimvunye. Kwa mbere après midi wareka tugapanga neza. Ndashize. Chérie hangane. Nzagushimisha pe. Ndashize. Nzagushimisha tuzisanzurana. Nzagushimisha cyane. Aha, chérie. Karame chérie wanjye nkunda. Birangoye nshuti, birangoye. Wumve ko bingoye cyane. Ndabyumva nanjye kwa mbere nzakoresha uko nshoboye nguha amasaha nkane. Nguhobere, nkuryame mu gituza nkunda. Sibyo? Amasaha nk'angahe? Ane. Après midi yose. Chérie uzayabona. Après midi se buriya tuyipanze se twayikora. Nzayabona chérie après midi. Chérie. Nyamara ejo wari umunsi mwiza uri safe rwose. Utikanga telefone, utikanga. Chérie wambabariye ko ngukunda. Ayiwe ndanagukumbuye. Wakigomwe koko. Ndanagukumbuye we. Wakigomwe kubera njyewe. Nabikora ariko nahita nica gahunda hano mu rugo kandi umugabo yandeba nabi. Wakigomwe kubera njyewe. Umugabo mwiza wambabariye kwa mbere après midi ko mbikwemereye kandi ko tutazabura umwanya. Sawa ariko nyine zahansanga nyapfuye. Urankunda? Chérie ntubizi? Ndabizi nanjye ndagukunda. Murakoze maze ibihe byiza. Sibyo? Sawa. Merci.